Muri iyi minsi buri wese ahangayikishijwe n'uburere bw'umwana we. Gahogo Adventist Academy ni igisubizo kw'ibyo byose. Tubafitiye imyanya itandukanye mu cyiciro rusange ndetse no mashami atandukanye nka MCB, MPC, MPG, MCE, HEG, LEG ndetse na MEG. Abana bahabwa uburere bwa Gikristo kandi imibereho yabo ni nta makemwa. Gahogo Adventist Academy iherereye mu mujyi wa Muhanga ku muhanda Kigali Huye. Mu metero 500 uvuye kuri gereza ya Muhanga. Ku bindi bisobanuro mwahamagara kuri nimero iri kuri ekara yawe. Gahogo Adventist Academy, strengthened for shining.